uyu munsi ugiye kugaruka ku mugabo witwa Sean Combs. Yavutse mu mwaka w'1969, afite imyaka 50. Abantu benshi bamuzi nka Puff Daddy, P Diddy, na bamwe mu ba rapper bazwi cyane ku isi. Aranaririmba n'umwanditsi w'indirimbo, n'umucuruzi, n'umukinnyi w'amafilime. Umutungo we ubarirwa kuri biliyoni. Ntabwo arageza kuri biliyoni, ni miliyoni 825 z'amadolari ya Amerika. Ari hafi kugira biliyoni, ari hafi gutera ikirenge mu cya Jay-Z. Akurikira Jay-Z mu baraperi bakize cyane ku isi kuri muri kino kinyejana. Niko bimeze. Yitwa PDD yakoranye n'abantu benshi barimo Jay-Z, n'ubundi yakoranye na Notorious B.I.G, Lick Laws, Usher. Ni benshi PDD. Nakundi rero uyu muntu ufite akayabo kaya amafaranga kaya amadolari, yaba ataravuze amagambo yahindura ubuzima bw'abantu. Nibyo, yitwa PDD. Reka twihute cyane na PDD, turi kumwe na Furaha, Sean Combs, Puff Daddy. Uyu mugabo yaravuze ngo, iteka nshimira mama yakoraga akazi kane kugira ngo anyiteho, yite no kuri bashiki banjye. Buriya mu buzima jya ushimira uwakubatse ubudasiba. Mu buzima jya wibuka gushimira wa muntu wakubatse ubudasiba. Hanyuma yigeze kuvuga ngo wenda wakuriye ku muryango umwe, umubyeyi umwe, wenda wabaye udafite aho kuba, ibyo kurya utabifite, wenda wakuze uri imfubyi, ariko kuba uriho nuko ufite imbaraga zidasanzwe, nuko utabimenya. Kuba byonyine ugihumeka warakuriye muri ubwo buzima, wifitemo imbaraga zidasanzwe, kubera ko nawe wakabaye wenda utakiriho bitewe n'impamvu zitandukanye. Ibyakugize ubupfubyi byakabaye byaraguhitanye, ariko kuba ukiriho hari impamvu itumye ugihumeka umwuka w'abazima. Ufite imbaraga zidasanzwe nuko utabibona. Izo mbaraga zibyaza umusaruro. Narakubwiye ngo kwihorera kwa mbere ku buzima bubi wagize ni ugutera imbere. Iyo uteye imbere ukagafata, uko niko kwihorera ku buzima. Nawe ubundi kuburakarira nta kintu byakumarira, n'ubundi uzabusiga. Uyu mugaraze ngo hari impamvu idasanzwe yatumye n'iyi saha ugihumeka, kandi ntuzigera uva kuri iyi si. Iyo mpamvu idasohoye ni nayo mpamvu ukiriho. Yaravuze kandi ngo nta muntu n'umwe uzagushyira ku gasongero k'ubuzima uretse wowe ubwawe. Yaravuze ngo ubuzima bumeze nko kwiruka marato. Hari igihe kimwe uba udafite n'igihe cyo kwitegura marato yawe y'ubuzima, ariko igihe uciye urwaho igihe gikoreshe neza. Hari igihe kimwe uba udafite n'igihe cyo kwitegura iyo marato y'ubuzima, ariko igihe uciye urwaho koresha igihe cyawe neza. Nibyo ndi bavuga ngo isi ni konsa, ujye wonka vuba vuba kubera ko si nyoko. Iyo bugaravuze ngo inzozi zawe zishobora gufata igihe kirekire kugira ngo zisohore. Icyo uba ugomba gukora buri gihe ni uko utajya kure y'izo nzozi. Ushaka kuba ufite inzozi zo kuzaba umukinnyi w'umupira w'amaguru ukomeye cyane, cyangwa umuririmbyi ukomeye wa rurangiranwa, umunyamakuru wa hatari, umucuruzi wa danje. Icyo uba ugomba gukora buri gihe ni uko utajya kure y'izo nzozi. Bahavi, niba uzi ko ufite inzozi zo kuzaba umucuruzi, egera abandi bacuruzi uba ukorana nabo mu gihe utarakabya nyine inzozi zawe. Shakisha ikintu kijyanye n'inzozi zawe, aba ari cyo uba uhugiyemo muri icyo gihe ugitegereje ko inzozi zawe ziba impamo, kubera ko hari igihe zishobora gufata igihe kirekire ngo zisohore. Ariko ikintu ugomba gukora ni uko utajya kure y'inzozi zawe. Uyu mugaraze ngo biroroshye kuguma hanze kurusha gusohorwa hanze. Afazara kugira ngo niba ubona yuko ahantu uzinjira hashobora gutuma usohorwa ku ngufu, igumire hanze urajya he. Yaravuze ngo ibintu bikomeye nagezeho nabibonye mvuye mu gihombo gikomeye, ntabwo watsinda utarigeze utsindwa. Ibintu bikomeye nagezeho, uyu nguyu ni PDD, yabibonye avuye mu gihombo gikomeye, ntabwo watsinda utarigeze utsindwa. Hanyuma yaravuze ngo nigeze gutsinda urupfu. Igihe kimwe nta mashuri nari mfite, na degree. Amashuri yanjye rwose yari hafi ya nayo. Umukunzi wanjye yaburaga amezi abiri ngo yibaruke. Ibibazo byari byinshi, nisanga njyenyine mu gitanda ndibaza ni ubu nkwiye gukora iki. Nari mfite amahitamo abiri, kubivamo cyangwa gufata icyemezo ngahangana n'umwijima. Inzira yonyine ishoboka ni ugutera intambwe ugahangana n'ubwoba ukimurikira. Cyagihe ubona nta nzira ufite, ishakire inzira. Cyagihe ubona nta bisubizo ufite, ishakemo igisubizo wowe ubwawe.
no gahunga ibibazo aho guhangana nabyo. Ekora ko ndabibutsa n'amagabo yigeze kuvuga ngo igihe ibibazo bizabyakemutse noramo kubihunze ntabwo uzigera umenya niba byanakemutse. Igihe ibibazo bije ugahunga n'ibinakemuka ntuzamenya ko byakemutse. Uyu mugaravuze ngo ibihumbi by'abanyabwenge babaho bakarinda bapfa batamenyekanye kubera bo ubwabo cyangwa abandi bantu. Niyo mpamvu isi ni guhurwa aho gerageza ubyaza umusaruro rwahiguhaye. Wimenyekanisha kubera ko nutamenyekana uzajya kumenyekana iriya usange ba Bob Marley. Uyu mugaravuze ngo cyagihe uburi kwibaza icyo gukora byagucanze ujye wibuka imbaraga ziri muri wowe. Ntabwo usanzwe, ufite imbaraga zidasanzwe. Nabari ubona bafite imbaraga kukurenza, mwese muvuka munyuze ahantu hamwe. Nawe ufite imbaraga zidasanzwe. Cyaje uri kwibaza icyo gukora, igihe uzirikana ako kantu ufite imbaraga zidasanzwe. Hanyuma uyu mugara avuze ngo sinshaka kuba Obama, sinshaka kuba Oprah, sinshaka kuba njyewe, nshaka kuba wowe. Yitwa Puff Daddy. Yaravuze ngo hari uncle wanjye witwa Gashlem. Yigeze kumbwira ijambo ngenderaho buri munsi ngo ntukagire ubwoba bwo gufunga amaso yawe ngo urote, ariko ujye unafungura amaso yawe urebe, numara kurota ujye ureba ushyire mu bikorwa. Yaravuze ngo nta mwenda w'ubuzima isi gufitiye, kuko isi yabayeho mbere y'uko ubaho. Nutabaho ntuzarenganye isi, kubera ko isi yo yabayeho mbere y'uko ubaho. Nta mwenda w'ubuzima isi gufiteho, nta n'uwo igufitiye, kubera ko isi yabayeho mbere y'uko wowe. We wazi uyisanga yabigufitiye umwenda gute? Nutabaho ntuzarenganye isi, kuko isi izagumye ibeho. Gerageza ubeho ubuzima bwawe neza. Yaravuze ngo umunyakuri wawe mbere yo kuba umunyakuri ku bandi, ibere honest. Fata icyemezo ntugashake gusa n'amafaranga utayagira. Abantu benshi barinda bapfa bakiri mu buzima bwo kubeshya, ugasanga umuntu buri gihe abaho mu buzima bwa fake. Amafoto yose yigaragaza ari ahantu heza kandi aba mu kajagari. Na. Ba honest wawe, banza wowe ube umunyakuri wawe mbere y'uko ube umunyakuri ku bandi, ntukigaragaze uko utari. Ubu ngubu ni PDD. Hanyuma aravuze ngo ni byiza kwitwa umusazi, ikibi ni ukuba umusazi. Reka abantu bakwita umusazi ku byo ukora, ariko ikibi ni uko uza wazaba umusazi koko, bikarangira unabaye we. Yaravuze ngo niba ibyo wagerageje gufata nk'inzozi wabonaga zoroshye byaranze, fata za nzozi wagize ubona zari crazy, za zindi zari zirenze kurusha izindi. Buriya mu buzima buri wese agira inzozi ebyiri. Hari inzozi zoroheje, uvuga umwaka utanze abameze gutya na gutya na gutya na gutya, ako ushobora kurota none ibindi bintu birenze. Kurota uri perezida w'igihugu, kurota ari we dogiteri wa mbere mu Rwanda, kurota ari we muhanzi wa mbere mu Rwanda. Niba inzozi zoroheje byaranze, rota za zindi nini noneho, tangira urugendo rwazo. Ba crazy. Yaravuze ngo inshuti zawe zitangiye kuririmba zikubwira ko usigaye uri baby face, usigaye ufite agasura k'abana. Icyo ngo ni ikimenyetso simusiga cy'uko utangiye gusaza. Gusa ngo ujye uzirikana ko gusaza ni mu mutwe. Iyo ntacyo bikubwiye nta n'ikibazo cyabyo. Ariko cyagiye uzabona abantu mwabanye batangiye kukubwira ngo ariko uzi ko utajya usaza. Aho ngaho ujye umenya ko wagiye. Wararangiye. Warashaje. Batangiye kuvuga ngo uzi ko usigaye ufite agasura k'abana. Aho ngaho uba wagiye. Hanyuma uyu mugabo yaravuze ngo izuba ntabwo rihora ricana igihe cyose, ariko mu gihe rihari igerageza ucane nka ryo. Cyagiye ubona bari kukumurikira, kuramo utwawe bigishoboka, cana nka ryo kubera ko umwijima ryo uzaza vuba. Uyu mugabo yaravuze ngo bihora bisa nkaho bidashoboka kugeza igihe bibaye impamo. Ibintu byose iyo bigitangira hari igihe ubona bidashoboka, ariko iyo bibaye impamo abantu bashyiraho akadomo. Yaravuze ngo ntushobora kugera ku nsinzi utarigeze utsindwa ngo wumve uko bimera. Hanyuma uyu mugabo niwe wongeye akavuga ngo gura ubutaka, kuko nicyo kintu batazigera bongera gukora. Buriya ibintu byose biri ku isi bazongera babikore, bazabihindura, bazabipirata. Niba ushaka kugura ikintu batazigera bongera gukora, gura ubutaka. Uyu mugabo yaravuze ngo niba ushaka kuguruka, shaka uburyo bwose wiyambura ibikuremereye byose bituma utaguruka. Amaganya, ibibazo, guhangayika n'ibindi bitandukanye byose bikuremereye bituma utaguruka, banza ubyikureho mbere yo kuguruka. Aya rero nange magambo yavuzwe na PDD. Nizere ko yagushimishije. Ikindi yagucitse cyangwa yafatiyemo hagati, ushobora kujya kuri Instagram yanjye dashimo 250 dashimo gutyo ibyumva mu Kinyarwanda, ugashyiraho 250
dashim 250 iyo uwumva nuyishyireho wandikemo dashimo gutyo itagira u hanyuma wandikeho 150 urabonaho n'andi magambo akomeye yagiye avugwa n'abagabo b'ibikomerezwa ariho nk'ejo nashyizeho ijambo ryavuzwe na Zayn Malik abantu bararikunze cyane hariho ijambo ryavuzwe na wa mu filozofe wo mu Bushinwa nawe ndi yitwa Da Vinci abantu nabo bararikunze cyane hari n'iririho nanone ry'umugabo umwe abantu nabo bakunze nawe ndi n'umugabo w'umufilozofe ni Confucius ni w'umushinwa ahubwo uyu nguyu Da Vinci ni umwe mu bantu babayeho ku isi bafatwa nk'aho ari umwe mu bapapa cyangwa se ni umubyeyi w'ibintu bijyanye n'ubwubatsi arazwi cyane mu mateka y'isi nawe ariho ushobora kujya ugakora follow none aha ngaha ukagenda ubikurikirana n'uyu nguyu ndi buze kumushyiraho